ino bibirangiye kuyikura mw'amadorari 3000 harayarimo funguro hano iyo bibirangiye kuyikura mw'amadorari 30,000 hari amafaranga arimo cyangwa se reka tubyihurire mbikore ejo bundi hari umuntu ariko ngo watwitse ikiganza ngo agiye gufata amafaranga ikuzimu umuntu natwitse ikiganza agiye gufata amafaranga ikuzimu njewe amafaranga ava ahantu hari hose ubusizi karita ko baba bari kwirwa bazivuga amagambo menshi urukuzitegereza kuzihindura ibyo zihindura urukwitegereza wowe izi zose urukureba urukwitegereza si karita ntiwazibonye dore gutya urukwitegereza ushobora kuba bino kugenda ushari gari ntutapfa kubikora urukwitegereza nje nageze kwese mfite imyaka 2 ibintu byawe rero rimwe na rimwe bijya binatugora ku byumva n'ubwo nokubwira abantu uravuga ngo uranzi unzi kuki unzi hehe wowe uzaza ujya kunyereka unavuki hari nabavuze ko ngo baza ababyeyi bawe hari umuntu uvuga ngo aza ababyeyi banye azaza banyereke undi namara kuza undi uvuga ngo twaravukanye aza mbwira igihe twavukaniye nahari aba bose nabateka mutwe nje abantu bamvugaho ibintu byinshi mbwira nzihindura inzoka nzihindura n'inzoka umbwira ati yagifasha gikura mu gikapa gisize mu ntebe zabo abantu basinziriye yababwiye ngo nibasinzire umva ngo ni Pastor Mutesi wabikora ibi byose bibaho ubyemere ntubyemere ntago wanyimitse nageze ku isi mfite imyaka 2 we ntago ntegeka aho nabonekewe ndahazi reba wowe uravuga bafunze insengero mu minota 5 wowe uri kwasama ngo uhenge bafunze insengero inse utubari badufunze imyaka ingahe utubari badufunze tumaze igihe tungana iki bajya kukwiba ninde bajye kugisha inama bajya kukwiba ni ryari badatangaza ibintu byo ku mbuga nkoranyambaga ukuntu biba ni ryari batabitangaza bakarengaho bakabiba guhera itariki uyu munsi ntuzongere kwibwa ucyumva iki kiganiro nta mazi ari kugenda nta mazi yahagaze amazi yahagaze mazi endere ya mazi meneka uri kubibona amazi yahagaze biba bisaba na processus mazi endereye amazi meneka uri kubireba neza umuntu besi korotse umuntu bibye umuntu uwo ari we wese wahemukiwe azanyandikira mbwira ati njye nahuye n'iki kibazo The Choice Live Right ni The Choice Live nk'uko musanzwe mubimenyereye rero njye DJ Jay Mubera umuhungu cyara ahangaha rero nkaba mbazaniye umuhungu mwagiye munsaba muri benshi cyane ngira ngo mwamubonye impano y'Imana cyangwa ntago mwamubonye umuhungu bimeze bite meze neza amakuru y'imizi meze neza mugwe gituma ngo ngusanze mu bwansi bwawe njewe ni hanumba nje ndi umunyarwanda ndi umusore w'umunyarwanda ndi impano y'Imana yewe rudashobora kunaba impano y'Imana ahangaha ndi naba ni impano y'Imana handi Amerika Tanzania Zanzibar hose barangurikirana ariko nje yundeba gutya nje nitwa impano y'Imana ntago ndi Imana nitwa impano y'Imana uri kunyumva neza mu byukuri ibyo nkubwira kunyumva nkubwiye nguki urambwe ngo witwa impano y'Imana ntago uri Imana ntago ndi Imana ariko buriya mu byukuri nge naje kwitangaza makuru mbona ari ibintu n'ibintu bikomeye kandi n'ibintu byiza wabyumvishe niyo mpamvu ubona umuntu wese asigaye ava mu ngoze abo umwana abo umuntu mutoya ngo ngiye gushaka igitangaza makuru njyaho ngo bampa amafaranga buriya ntuzigere utanga inkuru wayiguze ngo uhaye umuntu amafaranga ngo naza abeshyire umuntu runaka mujye mubyirinda abanyarwanda namwe muri hanze mwumva iki kiganiro icyo ngomba kubasaba jya umenya ibyawe n'undi amenye ibye mu by'ukuri ako kantu uvuzeho ndashaka kuza kukagaruka ariko mbere yuko nkagarukaho reka tubanze twivugira amakuru ari hanze ahangaha aravuga ko ngo iki kibuga ari cyawe aha niwe nkorera imyitozo ni wanjye mu rugo ahangaha ndi ni wanjye buriya mfite iwanjye henshi reka kugira iwawe henshi nta n'ibirenze kugira aho ukorera henshi nta birenze nyamara ibiceri urabifite nubwo baba batemera ibiceri se ibiceri ndabifite nubwo batemera nge se ibiceri byanjye bya mbere ni ukumenya Uwiteka Imana amafaranga se aramfasha iki yego mbere ya byose amafaranga ni ingenzi ni nayo atuma abantu bose bajye gusebya abantu ku mbuga nkoranyambaga umuntu akaguha 2020 ngo nusebye uyu umuntu akaguhereza ya ngo nusebye uyu ubwo rero reka duhite duhera kuri ako kantu impano y'Imana abantu benshi bagiye bavuga ibintu byinshi bigiye bitandukanye bagiye bandika muri comment hari n'abagiye bakora ibiganiro mu buryo bumwe cyangwa ubundi bagenda bavuga ko ibintu ukora ari ubutubuzi bavuga ko ibintu ukora bamwe banagenda banavuga ko ngo wabambuye biriya bintu wowe ubifata ute buriya muri comment aba ari telefone yawe wabyumvishe uwandika icyo ushaka uwanduka
uwavuga ngo ni mwiza uwavuga ngo ni mubi uwavuga ngo ni kigoryi uwavuga ngo ni igicucu muri komeni umuntu yandika ibyo ashaka noneho noneho ibi byaje ku mbuga nkoranyambaga umuntu uramubwira ngo ngwino hano nkagurutse turi hano akaza bamuhaye amafaranga ngo akundaza gusebye ngo kiriya reka reka nike sikoro ngo kirane gitubuzi ngo batuburiye abanyarwanda benshi ubagubwiye nguze uvugira abanyarwanda kuba batuburiye ninde umunyarwanda waguhamagaye ngo ngwino tujyane ngo barantuburiye urumva wowe n'umuntu wabikubwiye mwese mutari ngegera kimwe ngiye kuvuga nabi n'Imana ivuga nabi reka nkubwire ukuntu Imana ivuga nabi ubu se ntibafunze insengero kubera ibyaha byabo ntibafunze insengero kubera amagambo yabo nta handi babivuye ni kuri bya YouTube ukabona none ureba kubona njyewe n'umuntu w'umuyobozi uzi ko njye ndi umuyobozi guhera kuri gitifu kuzamuka nta korari nimwe najyamo agaciro ka mbere naba nabonye nuko ndi umuyobozi kumbwira ngo ndi umuyobozi ngo ndajya gusenga najya gusenga bisanzwe ariko pe buriya umuntu wese ujya gusenga barashukana barashukana habamo ibintu byinshi njye naguha n'urugero ngahita nkwereka kandi hano umuntu yagiye gusengera umuntu w'umukire afite ibirozi mu gashakoshi atazi ko kamera iri hejuru wari ugiye gusenga niwe wari ujyanye n'ibirozi umuntu yagiye gusengera umuntu ajyanye ibirozi agiye gusengera umuntu w'umukire cyane buriya n'abakire bajye bimenya kandi bamenye ubwenge bwabo wabyumvishe none akimara kugerayo yari umuntu w'umudamu akimara kugera yatangira kumusengera bose arabapfukamisha wabyumvishe apfukamisha umugore aho ngaho apfukamisha n'umugabo aho ngaho wabyumvishe ku bantu badukurikiye wowe fata telefone urebe ushireho hoteli ureba akantu agiye gukura mu gikapu agiye kugenda agashyira inyuma y'intebe nyamara akuremo ibintu by'amahembe n'ibiki ari umuntu waje hehe gusengera umukire n'umugore we ngo nibabyare ngo nibagire ute wabyumvishe urabona ko akantu witegereze neza uri kwitegereza ureba akantu agiye gukura mu gikapu umuntu ugusengera umuntu wabyumvishe uri kumva ibyo ari kuvuga ngo agiye kubyara ngo agiye kujya kandi urukumva ukunda senga ni umuntu ushobora kuyobya abantu bose isi yose uri kubyumva ngo umwami kaji umva ariko si ubu ibi ngibi mbo noneho urabona buretse rero ikintu agiye kubahereza agikuye mu kakapu agiye kugishyira mu ntebe n'urumuri nguru uri kubyumva ndimo ndabibona yego uri kubibona wowe banza uvugisha ukuri umbwira ati yagifashe agikura mu gikapu agisize mu ntebe zabo abantu basinziriye yababwiye ngo nibasinzire umva ngo ni pasita mutesi wabikora ibi byose bibaho reba iyo misatsi yakazanye agatwara mu gasakame abantu basinziriye agasize munsi y'intebe ngo abikuye mu ntebe ubu ni ubuhanuzi ubu ni ubuhanuzi bakozi b'imana namwe muri hirya no hino njyewe ntagomba pinga wabyumvishe njyewe ntagomba pinga si mpinga ko imana itaba imana iriho kandi nemera ko ubuhanuzi bubaho wabyumvishe ariko iyi saa tuvugana urabona ko uru ni urugo rukize rufite etaje umukozi w'imana agiye kurusengera agenda yitwaje ibirozi ahubwo ajya kubateza ibirozi kaba yakabafashije ngo abakize urukumva akababaro kaba karimo uyu yana kwica rwose ugapfa amaherere yanakwica nkurikije ukuntu mbibonye ndabibonye kate ni umukozi ni umudamu uri gusenga afashe ibiruzi abikuye mu gakapu ke yavuye iwe abitwaye abigejeje ku mukire abisize munsi y'intebe abantu basinziriye kubera iya mana y'umukire kubera kamera buriya kugira kamera iwawe ni byiza wabyumvishe niyo mpamvu rero njyewe iby'abantu bamvugaho ntabwo njyewe bindeba umuntu araza akakubeshyera umuntu akaza akakuvuga ngo nimvuga runaka ndazamuka nimvuga runaka ndaba umusitari njyewe nageze ku isi mfite imyaka ibiri mfite imyaka 32 ubumaze 30 uri kunyumva wo nkurikiye wageze ku isi ufite wavuze ufite imyaka 2 nje nageze ku isi mfite imyaka 2 ibintu byawe rero rimwe na rimwe bijya binatugora ku byo rero no kubwira abantu uravuga ngo uranzi unzi kuki unzi hehe wowe uzaza ujya kunyereka aho navukiye hari n'abavuze ko ngo baza ababyeyi bawe hari umuntu uvuga ngo baza ababyeyi banjye azaza abanyereke undi namara kuza undi uvuga ngo twaravukanye aza mbwira igihe twavukaniye n'ahari aba bose ni abatekamutwe aba bose ni abisikoro aba ni abatekamutwe uri kureba bari kugenda biba amafaranga y'abaturage ngo nituvuga mpano y'imana ngo asebe reba iriya kiragi uriya musazi wo ku musambi tv umusambi si ikintu nta basabusikurayibu afite nta na bangaye afite
ari kugenda koresha abantu ngo nibavuga impano y'Imana nibamvuga ndabiki njewe ndabiki ariko suriya wo kumusambi na kakajwi umuvya nke kibazo kare ko kumusambi na kesikoro reba kagabo kakoze inkuru uriya no mudayimoni yavuze yuko ngo yagiye kugura imiti none bari kuvuga ngo baje ngo berekane ibi nibi bashira nimero zabo kumusambi kugira abantu babagane babesikoro ke babatuburire muri make abanyarwanda birinde buriya nkubwire abanyarwanda birinde itangaza makuru mfite umuntu ejo bundi wampamagaye wabyumvishe arambwira ati rwose abanyamakuru ni abagome bari muri ibi bari muri berega n'abanyamakuru n'abanyamakuru mu Rwanda dufite basobanutse bazi kuvuga inkuru zitomoye bafite amakarita bemewe hari n'ibinyamakuru byemewe ndabyemera bitajya mwubwo bugurye kabiriya byo kuzangura jya yagunye n'abanyamakuru mwitonde abanyamakuru abanyamakuru wowe wicaye witwa umunyamakuru we ntagundusha kuba umunyamakuru nge nitwa impano y'Imana ubyemere ntubyemere ntago wanyimitse nagize ku isi mfite imyaka ibiri we ntago ntegeka aho nabonekewe ndahazi reba wowe uravuga bafunze insengero mu minota itanu wowe uri kwasama nguhenga bafunze insengero inse utubari badufunze imyaka ingahe utubari badufunze tumaze igihe tungana iki utubari badufunga kandi dusora ari utubari umuntu ntakibona hanywera icupa umuntu ntiyajya mu kabari ageze saa saba ntibishoboka rwose mukabari ahubwo ngiye natakamba bashoboye banafungura utubari natakamba rwose nta n'umuntu akinywera icupa reka byarapfuye yewe nimba none wabafunze insengero reba ibintu mwirwa mukora ku mbuga nkoranyambaga reba umuntu ni umuntu udafite imodoka agendamo ni umuntu udafite inzu mu mujyi wa Kigali ari kujya guhanurira umuntu aka umuntu warwaye inyonjo kuvukana ubumuga budakira nubwo n'ubudakira none se wako ufata umuntu urwaye ubumuga budakira ukavuga ko ugiye kumuvura mu rusengero uri kumuvura gute wavura umuntu gute udashaka kumurya ibye udashaka kwereka rubanda ibyo bakora mu by'ukuri isengero ntago nzanga insengero ndazikunda wabyumvishe ariko biriya byabo ese ko tuvuga insengero babaruye kutavuze ibyumba byo gusengeramo ibyumba n'ahandi ugenda ugafata icyumba ushaka ugashyiramo abakozi bakajya mwirwa musenga musakuriza ibyumba burayimba barabaruye ziriya nsengero hari ibyumba buri wese wumva agira icyumba ahandi usanga umwe ava amasoko ndavamo mu by'ukuri njye ntabwo ndi kubarwanya ntabwo ni no kurwanya Imana nta nubwo ndi kurwanya ko bafunze insengero Imana izakorere mu wazifunze nabo nari ngombwa Imana niyikora njye nemera ko Imana ikora byose abantu twemeranywa hano ku mpano y'Imana TV kanda subscribe kanda kora komante kora share buri kimwe cyose gikore kugira ubone inkuru zikubwira ukuri mureke kureba ibinyamakuru bibashukashuka bibajyane mu ngeso mbi njewe ndi uzungize umuyobozi kandi agiga ngo singanye njya gusinga nashima Imana none ubaye umuyobozi urakize kumva ngo umuyobozi ngo afite urusengero umuyobozi yambwe ibihumbi 200 kuzamura afite urusengero yanejejwe niyo Mana sekabari yashimira yamuhaye akazi ariko wemera ko njye byo mbabwira uyo mvuze ikintu muvuga ko ndi umusazi navuga ikintu mukavuga ati ni impano y'Imana navuga ikintu ngo yaritukuje none se kwitukuza si amavuta amavuta arahenda njye sinitukuza nihindura inshuro eshatu ku munsi njye nihindura inshuro ugira amabara atatu ku munsi njye ngira amabara atatu ku munsi mu gitondo nkaba n'abandurukara nimugoroba nkaba ndi inzobe nimugoroba nkaba n'umuntu werurutse cyangwa nkaba n'inzobe tukutuku wabyumvishe wowe nimba naritukuje ibanga ni irihe kugira ibanga ni njye ubizi cyangwa ni njye uzi ko byaje wabyumvishe kubera ko n'ubundi wageze ku isi ufite imyaka ngo reka nkubwire se buretse nkubwire wowe uramvugaho wa muntu we kutanze uko naje kutazi uko nabonekewe ku isi kutazi icyambyaye wari kuza kuvangura nzi wajya tukajyana ukanyereka hunzi reka njye ndi umuntu nuko nacyo ariko mpano wema reka tumara abantu amatsiko wageze ku isi ufite imyaka ibiri uribuka ahantu wisanze bwa mbere kuri iyo myaka ibiri ndahibuka nandi gukarwa kanjye kahara ku gisenyi ni nahomba urumva nani mu mujyi wa Kigali mba afite inzu ubu nkanga urabona turi hano ahantu turi buretse ahantu turi uri kubona ko ari inyubako zanjye gusa zirimo ariko iyi sanda wundi uri kwacacara ninge tuzi impamvu mpabanyenyine ni kimwe nuko iyi sa ahangaha si mu kiyovu cy'abakire cy'umujyi wa Kigali ni mu kiyovu cy'abakire none se waba uzi ko ngera mu inzu ntabwo waba ubizi ahandi ujya gukora ibiganiro ntibakwishyuza none se wundi ubonye ko ari iwanjye none se bavuga ko ndagira iwanjye ni ngombwa njye kuharata hari n'abavuga ko utagira iwawe se nkuvuga ngo ngira imodoka itama piyesi apfa kuba ari imodoka ubu si imodoka ntunze wowe urazifite no kuba nitwa impano y'Imana imodoka ndazifite ariko se ziriya mbona ziparitse hariya ziriya ni imodoka zanjye ngenda mu modoka nshaka si ngombwa kuzitangaza si ngombwa kuzivuga Imana niyigira neza wowe uravuga ngo barakwibye bajya kukwiba
bajya kukwiba ninde bajye kugisha inama bajya kukwiba niryari badatangaza ibintu byo kumbuga nkoranyambaga ukuntu biba he niryari batabitangaza bakarengaho bakabiba guhera itariki uyu munsi ruzongere kwibwa ucyumva iki kiganiro cyangwa nibashaka bazakwiba ukomeza ubyukuri mu byukuri ngiye nkunda veruje nkunda veruje urumva ngiye nkwa veruje nkunda veruje iyi si bibiliya yera iyi si bibiliya umuntu wese ntiyagenda akoresha ijambo ry'Imana yibisha bibiliya Imana irahari Imana irakora yewe muntu n'ubundi senga Imana aho wari witonze tujye kwica amategeko ariho wowe urukuza ku mbuga nkoranyambaga ukirwa witotomba ubuse ko bafunze insengero mu kanya gatoya murebye ibiberamo mukaba mugize ikibazo bafunze utubari mukajya muhanura ko ndendibuka ko bafunze utubari umuntu wese akajya avuga ati ngiyewe pasiteri n'injye ufungishije utubari ngiyewe profete n'injye ufungishije utubari ngiyewe runaka n'injye ufungishije utubari wowe ubuzamategeko yavuye ko twese twice gutyo tubure gushimira Imana aho tuba ntidusora ntitwishyura aho tuba uri kwirwa widegembye uvuga ibyo ushaka umuntu urakukiriye mana Imana yo mu ijuru mu byukuri sindi nkabariya mana naje kuyisi naje kwishuka naje kuyisi kubera ubishaka ntambaraga imbaraga zose nagira ni wowe uzimpa ibyo nagira utabishaka ntibyabaho utabishaka ntibyaba undinda abadayimoni bari hano kuyu muryango ndi kubona undinda besikoro undinda bari kuvuga inkuru cyangwa bari gutangaza ibihuha mana nge wiyo nsabye ikintu mana urabyemera uri imana yo mwijuru uri imana ivuga bikaba mana niyo waburi umusazi niyo waburi umudayimoni niyo waburi indaya ukavuga imana imana ntihinduka mana ndagusabye mana ndagusabye mboso rero mu byukuri wowe ntagujye ureba social media genda zireba ko nziva urebye umuntu ngo w'umupasiteri wadutsa wavuye mu ruhengeri ngo nibita fisto ngo ni fisto wako rwose aragenda agashyiraho umuntu isima mu gitondo akareba umuntu akora na kope w'umuganga cyangwa abo baganga bandi muganga nyamuganga ntabwo yakora ibyo bintu muganga uri ahari uzubahiriza ikondisiyo zo kwa muganga wowe uravura umuntu akaguru igisebe cyeje cyane ndutse mu gitondo gute n'ukwese koroka abantu ni buraka yego mbaza ati ukuru kubavuga ni kuba kuvuga niko mwamuvugana nyina ari nacyo kintu nshaka kugarukaho ejo bundi hari umuntu ariko ngo watwitse ikiganza ngo agiye gufata amafaranga ikuzimu umuntu natwitse ikiganza agiye gufata amafaranga ikuzimu njewe amafaranga ava ahantu hari hose ubundi amafaranga biterwa n'imyizerere y'umuntu imyizerere yawe niyo yatuma ubona ikintu imyizerere yawe niyo ituma ubona akazi imyizerere yawe niyo ituma ubona itaje imyizerere yawe niyo ituma ubona ya modoka bita akamodoka kandi ntayagira wabyumvishe imyizerere yawe niyo ituma ubona amafaranga hari niyo yatunga akagenda wabyumvishe ubwo rero nimo umuntu yarasabye impano nta kintu mpaye nta kintu musabye akajyanda akayabona akagiwe munza akayabona nta uyamuhaye nimba umubwiye ati yakoresha mu minsi itatu wagahita yakoresha muri uwo munsi avuye aho yemeye yasinya ati ndabyemeye ubwo njye ibyo wabimpora ndabizi ariko se koko ni miliyoni 30 nkuko babivuga yari yazisabye ajya n'ahantu arazibona ariko kukuvuza ati njyewe ndizera gusa ukazibona ajya ahantu arazibona rwose bura niki cyatumye ashya ikiganza urumva nge si byo nabijyamo ibyo ntago mbizi nimba wowe meye ati nshaka impano y'inzu ndamara iminsi itatu nzajye nayikoresha cyangwa nimbona itaje nzamara imyaka itanu nge nayikoresha wagahita uyikoresha kazi yakuba wisha amategeko y'Imana niba mbyumva neza ari amafaranga Imana irahana nihanya babose gutyo zira miliyoni 30 bizongere dukoreremo abatumye iki gikorwa kiba bamaze gushishoza reba nkuriya ngo ni Rutayisire ngo amasengesho ngo niyo yatumye igihugu kibohoka mbega ubuteka mutwe amasengesho niyo yatumye igihugu kibohoka basenze sindambara muri kreni gacejeka basenze sindambara iri muri kenya igakenye igacejeka ntihari nyigaragambyo iri muri sudani iri hehe nibasenge bicejeke guteze umuntu imukoreramo agakora ibye imana ikagukoresha birashoboka njye ntago njye ndimbi ibyo mvuga n'ejo nabisubiramo ubuse ntubona ko ngore ikintu bakavuga ngo uriya n'umuteka mutwe ngo uriya n'umwisikoro ubona icyabona arakibona wowe uraza kuvuga ngo nagutuburiye nagutuburiye waruzanye amafaranga kuyamaza iki nimba koko munyarwanda nawe uri hanze uri hirya no hino ukumva iki kiganiro cy'impano y'Imana njyewe ndabikubwira nimba umuntu agusabye miliyoni ya mbere uri kuyimuhera iki kandi agiye kugusengera nimba umuntu agusabye miliyoni ya kabiri uri kuyimuhera iki kandi agiye kugufasha kandi agiye kuguha amafaranga ubuse njyewe ntangazwa n'uko bavuga ngo batanze amakesi
inzoga ubu mbaye kare zinyica ari zica umubiri wanje umwana utari wawe muhati inzoga nita inzoga yaba bavugaga nibura ngo abantu batanga ubuhamya ngo bavuga ngo batanze 10,000 by'amanyarwanda 10,000 n'umuntu wayahera umuntu busa bavuga ko batanze inzoga inzoga barazigura urumva icyo eda yari ndacyakirimo hari mwicacya ndacyo ntacyakirimo kugurira umuntu icupa ntacyakirimo n'umuntu rwa amadorari 100 avuye hanze sinkubeshye ndahura mu none simubonye ndi wayafata yagwira rwose none se abantu bari kwirwa bubaka insengero buri muntu rusengero rwe buri muntu rusengero rwe eje akagurisha undi sa amafaranga bari kwirwa babona none se mpano y'Imana bari kumushaka iki mpano y'Imana biri kuvugwa ko nyine ngatobora abantu ubona hemukiye niyandikiye muri komande yarabimbwira shyireho nemeruzi ariko se mpano y'Imana turi aho ngaho reka turebe bari abantu batanga amafaranga kugira ngo bakayaha abantu kugira baze bagusebye bavuge bira nta gukora n'ibice bira nta bikora uri kumva iyi karita zo ndazifite nazizanye uboza nzanira nzanira za karita cyashya zigifunise nzanira nzanira abantu ikintu umbwire kuragikora yego nje gukwereka ikintu nje sindi umutubuzi yuvuze ngo nduri umutubuzi ubona abantu 10 bakwita umutubuzi karita zanye ngizi cyashya abo bantu iyo babonye 10 bakwita umutubuzi imana igende kuzamura urabihanganisha wabyumvise ikinyamakuru gikoresha umuntu koko ntasoni kigira ngo genda uvuye ngo mpano y'Imana aragutubure bosiko impaya ura bosiko impaya ibintu byose avuga rimwe na rimwe avugisha ukuri ariko rimwe na rimwe hari gyashobora gusabwa bosiko impaya gukora aho uri hose ikinyamakuru cyawe kizatera imbere niwe mu Rwanda rimwe na rimwe mbona uvugisha ukuri rimwe na rimwe amaze gutomora inkuru ushobora gusanga yavugisha ukuri cyakongera akavugisha ikinyoma kubera abantu yagiye kubaza urumva nka Bosco y'Imbaya ndaguye apfa kubaza ubuntu amakuru aza mubishya wigeze wumva aho yabivuze kinyamakuru bita impaya haravuga ati nge sinapfa gukoresha umuntu ntazi ese wowe nabwirwa n'icyo uri gukora iyo nkuru uje kumbeshya kandi koko nibyo ubu nge byo ndi kuvuga byose nibyo no original icambere utubari baradufunze wabyumvishe tumaze igihe kinini dufunze kandi barasoraga icya kabiri insengero barazifunze imana ibakubita kanyafu wabyumvishe Imana ibakubita kanyafu ni Imana ibikora. Wowe uriya musaza rutayisire nta magambo menshi muvugaho. Ariko ibintu bavuga kuko bafite urusengero rumugaburira nje nta rusengero ngira. Njewe nitwa impano y'Imana. Ariko mbwira umuntu nkamufasha ahari ikibazo kiwe kigakemuka. Wabyumvishe? Rwose umuntu arwaye ndamubwira ati reka mvuge Imana ushobora byose ngusengere mfite uko mbigenza. Rwose ugakira. Ukampamagara umbwira ngo narakize ukaba wanshimira umpiki nta amafaranga wampa ntago ndusha amafaranga rwose njewe uzi ibintu mfite uzi ibyo ntunzi nge ndaza kugusaba hari ukuntu ari ibintu wagiye ukora ngo byo kumena amazi ukabwira amazi ngo nameneka amazi akameneka hari n'abandi bagiye babyigana bikanga ari ibintu wagiye ukora by'amakarita ugafata ikarita ukayihinduramo umukandara amakarita ukayahinduramo umukandara biriya bintu byose ubikurute ibanga ni irihe mbo biriya bintu rero utabuze cyabwita ubumera wabyumvishe umunwa wishe nyirawo yewe hari abantu benshi umunwa wakozeho hari uwo umunwa wishe wabyumvishe hari uwo umunwa rwose wica kuri itegeko yuzu ukavanga ikintu nkora urakizi nawe ngo nugikore tukirebe nimba suje kukigana nyine urakiganye ni phobie nukore note y'igihugu ukayigana ukakwerekana amafobie nyayo umva se hoya ngiye ntago ngiye nkora amafaranga ni impano ashaka yaza cyangwa akarurira ntago nkora amafaranga nongere mbikubwire sinigana nje nikubwira ikintu bita phobie ni iki iyo ndi kumena amazi undi akabyigana aba ari phobie nimba beneri ko zinote y'igihugu ukayigana amafobie buriya rega amafobie ntiwayayoberwa amafobie ni amafaranga washyira mu mazi agashwanyagurika amafobie abahuje remero wabyumvishe iriya rero ni impano ibije ntago bira nabikora ngo mbishobore ni impano ngavuga ati umukire mukure hiki cyangwa impano ni vaijya cyangwa ibi nibivaha bijya cyangwa amafaranga navi kuzimu aze kuruyu nave ku mana ave ku mana aze kuruyu amafaranga ndategeka akava ku mana akaza ku muntu kavuga ati navi kuzimu akaza ku muntu bira ntago nabihorwa amafaranga baba bayakoresha nubundi nta na kimwe mba mpobya nta na kimwe ubwo surambu reka negere kamera ikarita dore ngizi kanegere kamera kugira ngo izi karita ni shasha ni shasha ziracyafunze baravuga ngo ngo nukubeshya ngo nukubeshya ngo izi karita ni shasha baravuga ngo nukubeshya ngo nibiki njewe nubundi ibi bintu byawe reka mbyihorere njewe reka mbyihorere reka mbyihorere ntago nge mandi guhangana ubuzima bwanje ndabuzi ibyo nagiye mpura nabyo byinshi ndabizi reka baza ku mbuga nkoranyambaga bavuga ibintu bitari byo ejo bazabona bibakozeho bari kwishimisha ngo bari gukora ngo ibintu birenze
ngo muri gutwiza iki wahanganwe n'ibibazo byawe by'iwawe wahanganwe n'ibibazo byawe by'iwawe mpano y'Imana uramubaza iki mpano y'Imana uramubaza iki mpano y'Imana uramubaza iki eh wowe se urukumbira ngo nkwereke ikarita ibi ngibi sizongera kubikora wenda bikore bwa nyuma ibi sinzongera kubikora wenda bikore bwa nyuma ibi sinzongera kubikora ikarita n'icyasha n'ijye wazizaniye ibi sinzongera kubikora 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 baravuga ngo ni buraka ngo ni buraka ibi sinzongera kubikora rwose ibi ibi none se kuki nzi none se ibi njye una ibi ibi nje wosinzongera nawe uzaza ubikora reka umva se wazibonyiza ikarita ikarita nazibonye reka nziborere nubundi muvuga ko ndu umujura nubundi muvuga ko ndu mwesikoro ubu turi guhinyuza abantu banyarwanda abavuga impano y'Imana bo ndabashimira ntaga abantu bose bizera mu rukino singiza akira ikarita zawe jewe umva njewe ndiragunje njejya mu bintu byinshi reka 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 tubyihorere iby'ikarita Je nta kintu nzongera gukora ku itangaza makuru. Bikore bwa nyuma mpano iba bikore. Ntagire n'umuntu uzongera kunsaba impano. Ndabiyamye, ntagire n'umuntu uzongera kumbwira ngo nimufashe. Ndabiyamye kuko ibintu mugenda muvuga mu harabika abantu bingeza aha. Bingeza aha. Umva subira ni karita zawe. Umva akira ikarita zawe pe. Oya bikore bwa nyuma. Akira ikarita zawe akira bwa nyuma. Bikore bwa nyuma kugira ngo ubwire ikarita zawe uzisubizeyo. Wowe bikore bwa nyuma. Turagira ngo. Njemba ndi kubashimisha. Nje ndabizi. Mba ndi kubereka imbaraga. Nje ntago ndi gupinga ibyo ukora. Akira ikarita zawe. Ntago ndi gupinga ibyo ukora. Nje ndagira ngo duca kavuyo abantu bavuga ngo ibi bintu babikora ngira ngo mbanze nanabibutse ibintu ukora babirebera hanga. None se kuba umva se buretse nkore iki? Nje buretse nkore iki? Urukunyitegereza. Urukunyitegereza. Urukunyitegereza ikarita rwose wowe ugira ngo urukunyitegereza buretse njewe urukunyitegereza buretse wa munyama kuruwe izi karita njewe mfite ububasha bwo gukuraho ikintu cyose cyasibwe ku ikarita wabyumvishe ibi byose bigasibamo wabyumvishe njewe mfite ububasha bwo kumenya we byuru gutekereza ako njye nshinzwe kubikubwira ubusize ikarita ko baba bari kwirwa bazivugaho amagambo menshi urukuzitegereza kuzihindura ibyo zihindura urukwitegereza urukwitegereza uwo wizi zose urukureba urukwitegereza si ikarita tubazibonye dore gutya urukwitegereza ushobora kuba bino kugenda ushari gari n'utapfa kubikora urukwitegereza urukwitegereza si wowe uzizanye ni wowe urukuzitegereza si wowe gurutse urukwitegereza urukwitegereza ni ikarita ni ikarita nizo urukwitegereza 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 si wowe uzizanye uri uvanga ubasizaho ibikini wowe kajwe uriya ntacyavuze nje abantu bamvuga ibintu byinshi mbira nzihindura inzoka nzihindura ni inzoka nzihindura ni inzoka urukuzireba nzihindura inzoka oya ibyo ngibyo reka tubyihore mbo njewe nta bintu byinshi nta bintu byinshi njyamo nawe uzaza ubikore wabyumvishe ni wowe uzizanye ongera uzuzisubirane nawe uzubikore uri kubyumva nawe uzaza ubikore singizi ikarita si ikarita zawe njewe sinyampangana n'abantu fata ikarita zawe uzijyane sinjya amenya guhangana iyi ni impano hari nandu bambwira ati ngo nubikorere iwanje nkwishure ngo nushimishe ngo uno mpano y'Imana ushimishe uhindure mu ikarita umukanda sizabo zifate zibiki zibiki zihorere wewe bibike gutyo mbo none kintu nje nkubwire nk'umuntu ukeneye kwamamaza impano y'Imana yo wamamaje ikintu cyawe kiragenda ariko biragoye kukugira ngo wamamarize cyangwa undi muntu wese kwamamarize ku mpano y'Imana ni veruje ibintu byaba byose biragenda nuko mukanya baravuga ngo ari gusaba ndi kugusaba wamfashe iki none se baragose ko birwa bamamaza ubu se umuntu ntiyaza akamamariza ubusa ku mpano y'Imana TV impano y'Imana yahawe n'umugisha iyi cyano ni impano y'Imana si yanjye ni impano y'Imana kuko mufite za the choice buranda yemera
kinyamakuru bita The Choice rigipfa gufata inkuru zose kibonye. Twe ntago tujya dutangaza inkuru z'ibihugu. Ntago mujya mutangaza inkuru z'ibihugu. Banyarwanda, Banyarwanda The Choice ntago igitangaza ibihuhwa. Ntago itangaza ibihuhwa, ntago yafata umuntu ngo imuhe amafaranga ngo ajye ku kinyamakuru ngo agende abeshya. Insengero bazicemwa kaje kare bari abantu bagenda bavanga ngo barahanura nibo bagenda batuma bino bintu biba gusa Imana imfashe nizongera gufunguka ibintu byose bizajya ku murongo umva hari ikindi gitangazo ukeneye ndagiye uretse kugenda yewe naje kugira ngo abanyarwanda naje kugira ngo tubanze ducimpaka n'aba bantu bagenda bavuga ibi bintu njewe kwanza wowe reka nkubwira ukuntu ibi bintu bimeze njewe nta dirungira nyinshi wabyumvise kambe nkubuyemo ntabwo uri kumbona ubu ndi kukubona ubu se wambwira ko nshobora kwiba umuntu cyangwa namufashe wenda ntabwo wamenye igisambo umuntu ku isi wese ashobora kuba ari igisambo ariko Imana nimenya ko umuntu ari igisambo njye sinakira umuntu urubanza banyarwanda banyarwanda namwe muri hanze munkurikiye mwebwe wese uri kunyumvaho yabari sinakira umuntu urubanza ko ari igisambo ariko Imana yonyine nizi ko umuntu ari umujura cyangwa ari igisambo wowe ujya gutekereza ko umuntu yiba ujya ubanza witekerezeho ujya ubanza wivuge ujya ubanza umenye ibyo utekereza ikintu ukeneye ni icy'amazi amazi imeneka zana amazi hano zana igikombe wowe gufata amazi mu kirere agahagarara nta wundi wabikoretse impano y'Imana ubona ibyo Kazwi yakoze ni ubwesikoro Kazwi yarabije Kazwi mu pfiki mu by'ukuri Kazwi nta gahunda ngirana nawe Kazwi ni umwesikoro anavuga ko akuzi umuntu wihindura byonyine Kazwi yarihinduye nange bavuga ko nindu ariko ntago bindeba umuntu uhindura uruhu aravuga ati ntacyo ndahamya ntacyo ndibubone mva imbere aya samazi urukwitegereza iyi sindobo urukwitegereza suka ya mazi njye bo bisinabikora nshaka wabyikorera suka ayo mazi namazi aho kuri kamera yange biri kugaragara umva ni samazi Yamariremo imbaraga zabagaho kuva na kera ariko ntago ari imbaraga zose mugenda mubona zibashukashuka nk'uyu yakoze ibi arega nanjye bavuga ko ntari mwiza bavuga ko ntari shasha ariko pe njyewe uramfashe iki urambike ndi kugusaba ngo mpa amafaranga ukayohereza nabikubwiye kohereza ikintu ni umutima wawe gufasha umuntu ni umutima wawe bafasha abarwayi bafasha abantu hirya no hino twese dukora ibintu dufasha abantu wowe uragenda umparabika wowe turangana wowe ushobora kuba undusha imyaka ariko ntabwo undusha ubwongo ntabwo undusha kumenya ikibi n'icyiza amazi yongera usuke nayo aya mazi ni aya nira abafunzi mu gihe undavuga ngo arayanywa kuyanywa ntaribi ni ubuzima bwiza amazi yasuka Kazwi akoresha amazi yaguzi uteze bino bintu urabizi iki si igikombe ntago gitoboye hari ahandi kimeze ukundi kundu hari ikindi gitoba ruri kureba hari ikindi kindi uri kureba igikombe ni kizima ugiye kwitegereza iki gitangaza iki ni gitangaza ku isi umuntu wese atapfa kuzakora biboneka muri Amerika n'ahandi hantu bari gukora ibintu byo kwerekana mu bintu byo gushimisha cyangwa maji wabyumvise nawe uzaza ukora imaji arega ibi ngibi ntacyabi ni imaji nandi hose birakorwa urambaza iki ariko murambaza iki none mikoro zifatana n'ebyiri gutya mfite uko naje urambaza iki ni ukwishima ngwino nawe ubikore vayo ubikore vayo ubikore ngwino hano wowe uravuga ati iki n'iki njye bareka nkubaze aya ni amazi iki ni igikombe nta kindi kintu kirimo wowe uvuga ko hari ikintu wabasha gukoresha ngiki dore ngiki hano hari ikintu kirimo wowe ujya kuvuga ngo wakora ibi wabikora gute ko nanjye bitemewe dore ngiki wa munyamakuru ngo ntubikore wajye sinabibara ngo ntubikore ibintu nge sinabibara dore ngayi ngo ntubikore dore ngayi ngo ntubikore wayahagarika aya amazi none se wowe umbwira ngo iki ngo ntubikore amazi so na yahagarikara vuga ati amazi ihagarara Mazi hagara. Wowe impano ni y'umuntu ni kimwe n'icyumuntu. Wabyumvise? Urukunyitegereza neza? Urukunyitegereza? Urukunyitegereza nje? Urukunyitegereza? Ibintu byose ku isi bisaba kwiga n'ubuhanga. Wowe urukunyitegereza. Singiki? Icyo wakora cyose. Ngenda biguhu bikore. Ariga mu mwana giye mushakuriza abantu ari nibyo umuntu adashobora gukora ibintu ngo gishoboke cyangwa kirorere. Wabyumvise mazi meneka wabikora njebye kandi binani
ntago birashoboka uyu munsi mazi meneka ntago bishoboka mugira ibibazo byinshi ariko buri kureba ndi kureba kamera iriho neza irimo iramureba gutya ari kumeneka ari kumeneka ntari kumeneka none se ko byanze yayire yabwire none se nayabwira gute se muvuga ngo ntago bino ni ibintu babifite processes none se ko byanze none se birakunda utayabwire se kandi mubeshya ngo wabikora wagiye kandi binani abantu bose babireye nawe wabikora ye biranani none se nje ndubonye ko binaniye ntago bikorani kandi utayabwiye eh utayabwiye banzu yabwire bisaba kuba hari processes umuntu abanza gukoresha uramufite neza ayabwire wowe uri kubireba uri kubireba ari kugenda abaza ari kumenya mufite ibibazo byinshi ntago ibintu bikemera none se uri kubona ari kintu kintu ndi gukoresha hari oya njye ndi kubanza gukwereka hari ikindi kintu ndi gukoresha none se uvuga ngo amazi arameneka undi akavuga ngo yafashe njye ibi birandiba njye mvuze amazi ameneke nta na kimwe cyagenda nakoresha niri nagendeza n'andi mazi wayamaze wabyumvise wowe umuntu nakubwira ikintu ujye ucyumva nazana amazi zana amazi ihute zana amazi hanini twishyure njye mba ndi gukwereka ko ibi bintu nta muntu wapfa kubikora n'ubu si nk'ibi ntibiri kwanga reka nze nkwereke aho ntandukaniye n'aba bantu wabyumvise nazana amazi byose wayamaze nazana amazi wowe dukomeze ibyacu reka bisi byo njye mba ndi gukwereka iby'abantu bagenda bavuga nshaka nabireka cyangwa nkabikora wabyumvise yewe nge ntago reka ntago naje guhamya iby'abantu bavuze nta nubwo naje kuvuga ngo nanyinje guhangana yego naje kugira ngo nkubaze kugira ngo tumare abanyarwanda impungenge yego kuko abantu bamaze iminsi ubuse ngo amafaranga bavuga ngo nayatubuye wenda bavuga ko ngo yatubuye amafaranga yako nabonye abantu bayitarutsa biruka sha uwo mungu w'amazi ari njye gukwereka igitangaza wabyumvise njye gukwereka igitangaza ubwo njye nagira ngo nkwereke iby'abantu bavuga ibyo bakazwi bagiye bakora ntawe bihuriye kazwi warafata akantu ngo maze imeneka ibyo bibaho njyewe nitwa impano y'imana ariko buriya kajwi kajwi kuvuga ko muziranye ngo akuzi kajwi koko mu by'ukuri muraziranye kajwi ntabwo muzi sinzapfa nanamumenya sinzapfa reka ntabwo muzi na rimwe none mwaza kubitareba muri amerika ko wazanye ayo mazi ngiye kujya nakwereka ibintu bya nyabyo rero wabyumvise zana ayo mazi ihute ndagiye dore hano hagiye kubera ibindi bintu by'ibitende ubuse si yakire ihita uyasukamo yasukemo ubu gutya noneho ugiye kwitegereza yasukemo si amazi uzanye yasukemo icyo gikombe neza yasukemo rega buriya hari n'ibintu bidashoboka hari n'igihe iyo ubonye abantu ubona benshi banagupinze imana itemera biba sukamo nayo yose hajya imana ibona ibyo ukora n'abantu bagupinga bitanashoboka n'imbaraga zigenda nanjye sinjye ubikora n'undi cyangwa ibintu nshaka nabyihorera cyangwa nkabikora nawe uri docoyisi byakunaniye mbo reka turekeraho rero rekeraho wowe uri kubibona nta mazi ari kugenda amazi yahagaze amazi endere ya mazi meneka uri kubibona amazi yahagaze biba bisaba na processes amazi endere ya mazi meneka uri kubireba neza ari guhagara cyangwa ari kugenda amazi endere ya mazi meneka uri kubibona hari ikindi washakaga ibi wabikora mazi endereye amazi meneka ibi wabikora bariya babikora ibi wabikora ibi bintu rero ibi bintu kakajwi yavuze ko ngo na ego yabikora none se yabikora gutya ibi ni ibintu byo kubashimisha byo kubereka imbaraga kazwi yabikora gutya reka dusoze ikiganiro dukorera kandi kantu kamwe kubera ko wenda birashoboka ko reka dusoze ikiganiro njyewe mbonera wo kubwira umuntu buriya
ikuzimu habaho nimbo hakeneye inzira irahari no kumana habaho nimbo hakeneye inzira irahari mbonero kubwira abantu bafite ibibazo byinshi batandukanye mu byukuri ibibazo bimwe bigenda bikemuka yego nabandi bagenda bakoresha abantu mu birindi dukurikiza amategeko icyo leta yacu itubwira cyangwa icyo leta cyacu none se ubundi tuba mu gihugu cyacu None si umuntu yirwa avuga ibintu byose mboreka turekera nagiye kubera ibindi bintu byinshi bitandukanye hari ibintu njya nakira hano wese uragira ngo uri ikindi kintu reka nakora n'ibindi bintu byinshi reka tubyihurire nguhaye ku mafaranga bagira ngo ni impamvu kubwira ati iyi bibiliya igiye kuvamo amafaranga ino bibiliya ngiye kuyikura mu amadolari 3000 harayarimo fungura hano iyo bibiliya ngiye kuyikura mu amadolari 30,000 hari amafaranga arimo hari amafaranga arimo cyangwa se reka tubyihurire mbikore bikore oya bikore abari na uko dushaka bari ko dusoreza oya bikora reka mbyihurire reka mbyihurire nubishaka uzambwire mbikore umva njewe reka oya gakora ko ngaho gakore mbikore mbikore igihe cyose nabikore birwa bavuga ko nubundi njewe nzafasha abafashika njewe umva rekeraho turekeraho mfite inama mu kanya mfite inama mu kanya oya byose nabikora none se ntibava ngo yararimo kandi maze kuyikura nta kiza cyabo umuntu n'umuntu umuntu n'umuntu n'ubu yazamo naha yose byose oya bikore kora ko ngako kamwe konyine kora ko ngako kamwe kora ko ngako kamwe Manema akira kora ko ngako kamwe nimbo yashaka umbwire nyine nimbo yashaka oya nimbo yashaka umbwire ngo wajya kurya eh kora ko umbwire ngo wajya kurya ndayafite wa baranga oya oya njewe umvase the choice warumvirutse ntago nari ngo nawe uzaba uko nawe uzaba uri kuvuga byinshi ngo hehe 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 oya ntagira abantu bazagushuka ntagira abantu bazagushuka mwebwe mwese mwarimo dukurikiranye ku mpano y'Imana TV no ku bindi binyamakuru bitandukanye no kuri za The Choice mwese uko mudukurikiye icyo nabagira inama ni ukubaho neza ni ukwigisha abana banyu yobokamana ariko uko Imana igenda ibikora byose bizajya bigenda bikora bikoreka uko Imana igenda ibikora byose niko bikoreka nta muntu uzi kuvuga neza nta n'umwe udasabwabwa nta n'umwe utavuga ijambo rikamunanira ejo utazumva mvuga gutya ngo he nta muntu n'umwe ku isi udavuga bikaba byamucanga ucanga akongera akabivuga neza uko buri wese bifata uko yabyumvishe ukuramo ibye commanderi zanyu subscribe zanyu ndazikeneye subscribe zanyu zirakenewe ku mpano y'Imana TV kuri the choice zirakenewe the choice njyo kinyamakuru gikora ibintu neza gikora inkuru nyazo atari kwesikoroka twe twigerera kuri tele icyo nababwira iyi saha n'umunota ikuzimu habaho n'Imana ibaho ushaka inzira uragenda ushaka kumana uragenda amafaranga araboneka nge sindi ngabara abasikoro bari kurwa bavuga ku mbuga nkoranyambaga barababwiye ejo bundi hari ikiganiro perezida wacu yavuze wa Repubulika mu byukuri ngiyewe ndakivugaho hari abantu muri Kenya b'abapasiteri yamaze gukira cyane amaze gukira abwiriza abantu yuko barafata abana babo abadamu babo abagabo babo bose perezida agikomojeho ariko ngiye ibyo nari mbizi nigeze kubitangaza bose barabazamura ku musozi bari baraguze amashamba menshi barababwira ati musenge mwiyirize abarapfa cyane niho Imana irabumva abana hapfuye abana 400 abana bapfuye ni 400 abagore bapfuye ni 400 n'ukuri iyi nkuru si ukubesha impano y'Imana ibazanira inkuru nyazo mu byukuri hari ibintu perezida wacu yavuga ukibaza ngo abizi gute wabyumvishe akaba yakubwira ibintu bibera mu maresitora yo hasi ndani uko bafata abakiriya ukibaza ukunda kizi mu byukuri njyewe nzavuga ibintu uko nabibonye ariko sinyambiye uwo mupasiteri abantu barapfuye benshi bamaze gupfisha mba bamaze kuzuza bamaze guhamba abantu benshi ngo bari gushaka Imana ngo Imana bagiye kuyibona ngo Imana ngo igiye kubakira bari kuzamuka imisozi ahantu yari yaraguze hose yari yarabakuyemo amafa barahambye baracoka n'ukuri iyo nkuru niyo sinyambeshe ibintu biri kubesha byabayeho muri Kenya icyo kinyamakuru umuntu wese azagikurikirane abantu barapfuye umupasiteri ari gushuka abantu ngo nibajye gushaka Imana biriya ntago ari kuri abashaka Imana ntago Imana ari kujya kuyishaka ngo wururi musozi ntago Imana ari kuyishaka ngo wirirwe mu nsengero ntago Imana ari kuyishaka ngo niwe hano wayeho n'Imana wayibonera hano no mu kazi wahabonera Imana cyawu cyawu ku mpano y'Imana TV kuri The Choice mwese turabakunda mu following impano y'Imana mu following The Choice icyo wifuza cyose umuntu besi korotse umuntu bibye umuntu uwo ari we wese wahemukiwe azanyandikira mbwira ati njye nahuye n'iki kibazo ku mpano y'Imana azanyandikire
naho urajya kuvuga ibintu ibintu byose byo kumbuga nkoranyambaga ntaga ari byo urajya gufata ribu ukayizanamo ugafata ribu ugafata ifoto yanjye n'umuvugizi wa ribu murangira tsiyeri uramuzi muraziranye mwari mwahura murangira tsiyeri umuvugizi wa ribu muhuye niho wamenya ko satana abaho cyangwa imana ibaho wowe urirwa umuvuga uramuzi waravuga gufungwa rega gufungwa mugabo mwaseka imbohe gufungwa ni byiza bikaba na bibi birigisha wabyumvishe nta muntu udafungwa ejo nukosa nawe uzafungwa wowe uramvuga none ejo nawe bizakubaho sawa murakoze mukore subscribe ngayo nguko ngayo nguko ikiganiro ni nahangaha tugishoreje nge na DJ Mubera in the Trace Live mukomeje gukurikirana The Choice Live.